harariko abizi arangije nakura maranya araho ararangiza gose anyaraho arambwa ati uzapfutikamiye naye ngari kubyambo nyinambaye Dior atavuga ati burye mane gera amaboko nkamubwa ati va mu nzira Babiloni toka sitani va mu nzira nigendere nkata nkomeza noneho ubundi ibintu bigeta bicamo neza nkaita nsesera mu mwahantu nko mu rugo nkayanura yamye namara kuyanura inkweto nkazijyana sinkubwiye ikintu nibyo abasirami inkweto bagasoma duye imana ikaritesha agaciro hano mu musigiti yubatsinda narazipakiye nzijyana cy'imirongo ndazigurisha mwizindira kwa kundi bajya mu musigiti zose bazi ngo barasara nga Allah ngo akiba nagiye yo njewe nagiye yo umwami wacu nkavuga ati nanje no we gurumugira ukamena nkumva ingoma mu matwi nkagira numva aluhura ulastama no nkagira numva none zangoma zari Bakunzi ba Gorogota TV inshuti z'umusaraba ku migabane yose itandukanye reka tubanze tubasuze kandi tubashimire ku bufatanye butandukanye tugenda duhuriramo mu ngendo zitandukanye tugendana dusura abababaye dusura abarwayi dusura abashonji ibyo byose mbabona muri ibyo bikorwa biranezeza bigatuma mvuga ngo imirimo y'amaboko yose mukora ngo ihabwe umugisha nk'uko musanzwe mubizi rero dutangiza isengesho kuko ari chano ya gospel ariko inyuraho ibintu bitandukanye imana data watwese nyiribihe imana y'amahoro menshi imana izikurinda imana data turagushimye haleluya wagize neza witwa imana waraturinze turarengerwa dusaba umugisha abantu bose washa kudukurikira n'abazadukurikira kugira ngo umugisha w'imana ubagereho ngaho rero bana natwe muri aka kanya mu izina rya Kristo amen nkuko mubizi iyi cano irimo ibice bitandukanye irimo ivuga butumwa irimo ubuhamya irimo ibimuryango urimo na organization nkwihoreze ari cyo gikorwa dukunda gukoreramo gisura abarwayi gisura abantu bafite ubushobozi buke tukabageraho mu bushobozi bwacu umugisha w'Imana nubane namwe tubahaye ikaze dufite umutumirwa umukozi w'Imana asizwe amavuta ariho ibintu bitandukanye afite ubuhamya budasanzwe uraho neza muraho niko bimeze ngo wibitse mu muzingo wo cyane rwose niko bimeze ni igitabo bikomeye arera uwakubona nago yamenya ko wanyuze mu bintu wambwiye ntabwo yabimenye ubu Yesu nyine yarabihinduye byabihe yarabihinduye agenda bihindura uko bwije uko buke yagenda anyuranya amaboko ya yiwe n'ibitavuga Imana ariko mu burusupresse wambaye bigeze barwerekana koko ahundi bakagombye guhera ku kirenge bakerekana urusupresse bakazamuka ku nkweto bakagera ku mupira bakagera nose kuko Yesu yabikubise ishoti ubu ngo yibayita Dior Dior bishaka kuvuga marque. Yes. No, ni inkweto yanjye bayita Dior. Umupira ni Dior, inkweto ni Dior. Yes. Ibintu byose. Muri make Yesu yara Umuzimu yarapfuye. Diamond yarapfuye. Yesu shimwe haleluya. Abantu rero badukurikiye barashaka babanze bakumve CV yawe. Njewe amazina yanjye nitwa bye kurabagirana Noheri. Yababyeyi se? Cyane rwose. Bari mu byuka urabagirane Noheri mbo ndo umusore nshombitse mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Kagugu mu mudugudu wa Nyakabungo barabibona ko nyine ntago biremera ariko vuba hangaho bayifite gahunda dukurikiranye wumva nawe ukeneye umuntu sukuma ushatse kuvuga ngo uracyari silibateri cha none subwo ntobo bireba paste Bodi mu mavuto babibonye. Mba ndi silibateri abaye hari rwose ni ugusuka mu bunine niko ibintu abameze. Arasukuma ke? Sukuma y'ibisobanura ngo jya mbere. Arahita akanimero kawe nyine nawe. Imbere cyane. Akubwira ati twabyumva. Ambwira ati rwose ubonange ndumva ameze neza ariko haza umuntu usizwa amavuta. Gusigwa amavuta se gute? Haze hari ba esteri basizwa amavuta. Hanyuma abameze nka mukarota bo ngaba bo nyine bari bagiye ariko ashobora kuza atarana yasigwa akayasigirwa kuri wowe apfa kuba atari ikirangaza afite intombero ubu rero abantu bafite abatsiko kuri Gorogota bavuga ati ko se uyu mutipe kasa neza kandi agavuga ngo Yesu yabigenje neza yamukuye yewe we nje babona uyu munsi navugaga ndaye muri dobandi dobandi
hariya nyabugugo mu cyahafi niho nari narakubitiwe bya danje noneho byari byarandenze ariko ndashimira gatonda gatondagira ibyananiranye utondagira ibyananiranye ni umwami w'abamara akabyara abahungu n'abakobwa bamutambire kumanwa na nijoro kangira ati uyu mugabo witwa Yesu yampaye ubuzima yafashe ubuzima arabumpa njewe nararaga muri dobandi nyabugogo nkarara mu nza ruko ndaye igikondo nkarara mu nza ruko ndaye i Madrid yo ni secondaire nabaga nagiye kwiga amaho hose aho hantu igikondo Madrid habiri iwawa yewe we ni hahandi umva abantu bava ngo ni wane he muri imizi abantu bita kana kava ngo ni wanene salama g imbere cyane ngo ravuga ni mwene ngira mu man ibintu nk'ibyo fresh aho niho Yesu yanku yati salama wakinuwe ati salama vie salama mwana Mary aho niho niberaga noneho bintu ari wa nenyine wari marine marine gusa sahobwo urare nari mayibobo naho marine ubundi marine ni baba marine babasirikari nabantu bubahwa marine ni baba bo mu mazi babasirikari barwanyira mu mazi dire marine hanyuma nje nari aho mvuze gutyo na abari asikara abantu bubashwe nje nari mayibobo imwe babona bakavuga ati wabyaye uriya yarapfushije ngo muri mayiba bamamagarade harimo ngo imarine zigendera zimwe zitaruka ngo zigeta zifata ikintu cy'umuntu ngo zigeta zisubira mu gishanga bari yababita abana b'ibirombe wabaye mwana w'ikirombe byadanje mbo mwana w'imisozi mbo mwana ewa ahantu hose narahakubitiye ariko ndashimira Imana nyine urabona ko yarabihinduye buriya iyo umuntu ibe umuntu araraga mu mfuka wa kiroja nakaba yambaye dioro ako wajyure kumukira kirojana wajya mute Paste byemere byabayeho wabanzaga amaguru wabanzaga umutwe wabanzaga njewe nafashe imifuka nararaga mu Kinyamerika ahantu bita mu Kinyamerika mu gishanga cyane bita batsinda kiri hasi ya gisozi na giheka na karuruma ngacijyamo icyo gishanga imvura ikagwa ikahansanga gune narabigenjeje nari mfite matora ya danje kuvanga nko mu marine nageze gutya mfata umufuka wa kirojana ndawushwanyuza mfata n'undi ndayishwanyuza uko ari ibiri ndangije noneho ndayitiranye ndayidoda n'urushinge maze kuyidoda nkahita nseseramo nkikunyakunya nkahita mirima aho ngaho marine nta kintu wazibwira buri umunyamaswe mbi ni umuntu nkahita ndyama muri rigori ibintu bigahita byemera nuko naraye mu mfuka wa kirojana nkarara aho hantu imvura ikagwa ikahansanga izuba rikahansanga umbonye weza akavuga ati yarapfushije nyina wamubyaye yarapfushije nta mumaro ntaki imiryango imvaho abantu bose bamvaho ariko ndashimira Imana ko ubu ngubu nambaye icyakuru ubwo icyakuru byagameze bite nk'imarine kurya kurya byari danje naryaga ari uko ngiye ahantu mu rugo urabona Kigali mutekera mu nzu nkaza nko nako hanze mutekera hanze ni mutekera mu nzu nka pasteri nkaba ati ubushyuhi wanje mugashyira hanze ubwo naragucungaga nyine nihishe nkatanura gasafuriya mu rutoki nkata nitsimba nkicara nayo ukayitwara se cyane namara kurya nkashyiramo ibibuye nka kugarurira nuko nabaga hari umumama nigeze nige nyama rwose ndazirya koko tubwira ukuntu wabigenda amagabo akajyamo ngo beta ati none nandi nka celebra aho nari ndi mugishe mu rutoki haruguru y'inzu nyine urumva ntabwo njyewe nambaraga ubundi ariko ngiye mu isoko nambara kandi mwaranguriraga nazaga iwawe wanitse inkweto z'umugabo waze hanaguye neza ziri hariya imyenda wanitse nka gucunga ugiye mu nzu ngahita nsesera nari na gato cyane kurabona n'ubundi acyafite akabavuga atari ko bigiye kwemera mu minsi mike nzabyibuha bura nuko ndi kubura umuntu hano hari umuntu usheneye undi muntu rero yaba afite gahunda nahita mbyibuha ubwo nyine nkahita nsesera mw'ahantu nko mu rugo nkayanura ya myenda namara kuyanura inkweto nkazijyana sinkubwiye ukuntu n'ibyo abasilamu inkweto bagasomye duha Imana ikaritesha agaciro hano mu musigiti wibatsinda narazipakiye nzijyana Kimironko ndazigurisha mu izindira kwa kundi bajya mu musigiti zose bazi ngo barasara nga Allah ngo akiba nagiyeyo njewe nagiyeyo nyine ukuntu byagenze nje barambwiye ati rero wowe naragiye kwanza nabanza ndabaneka maze kubaneka njya gusara iyo nk'iminsi mike bakambwira ati hashihadu nkasubiramo ngo hashihadu ilaha illallah ngo ndemera ko Imana ari Imana imwe itabyarwa itanabyara ati yego bakambwira ati kwinjira mu musigiti ubanza akaguru k'iburyo ati yego gusohoka ni imoso ati gusoza ni ukugira gutyo kagira gutyo ariko ubwo njye nkabikora n'ifite tageti zanjye Imana nabaga none nanyweye n'urumugi ikintu bita mugo nayitekeye umutwe washyushye urumva
nusuje numva none kubyo nagenda numvaga nijwi rya danje rikambira ngo mwana ci yo ngo salama bobo yo ngo genda gacyo tababaza umwana wacu bobo marire mane umwami wacu nkavuga ati nanje ji none nawe gurumugira ukamena nkumva ingoma mu matwi nkagira numva aluhura ula stama none nkagira numva none zangoma za nkagira numva none zangoma za nuza nkagira numva zangoma za dubi dubari mara zamukira muri njewe none nanakutera inambaye ahubwo nkagira numva zangoma zirimo ziragira nzumva neza ebana nzumva bakambira ati abantu bose bari hano ijwi rikambira ati bari abantu bose nibigegera barapfuye niwe muzima mana uhari ubwo rero nahura n'umusaza ngo n'umukecuru kubita igitugu hariya gwa hariya na bintu byinshi birenze noneho njewe nagendaga n'uzindi wane meze neza nuko inkweto burazipakiye inkweto mba ndazipakiye vuba vuba amaze kuzipakira umuntu ukuntu byagenze narasaye nk'imisi mice banyita ngo Hasani mbo bamaze kunyita Hasani ndababwira ngo ishara ishara bisobanura ngo Imana kubishaka mbo mbaho hantu muri ubwo buzima nza kubacunga umunsi umwe ari kwijoma kwijoma ubwo ni kuwa gatanu wewe ni wabimenya n'iki n'iki ariko kubera ko baraza kubimenya kuko wahuye n'umwami wawe wari warabaswe n'ibyo bintu ubu ngubu wari sahuri yahinduriwe izina haleluya ubu turi kuri gorogwa twaje kuvuga imirimo y'Imana itangaje tosi de boneta ubwo icyo gihe nyibamo ndangije ndabacunga banyise Hasani binjira mu musigiti bura na musilamu wemere kureba inyuma ari gusara niba wari waragafashe ko ntawureba inyuma niba yunamye gutya meze gutya ati warayi wakibaru niyo waza n'inkono ukamuhura ntabwo areba inyuma kubera iki hari bihana hita habwa isengesho ryari baripfuye sasa inkweto ndabacunga bagiye munsi gite bari gusara ndazipakira muri kiroja na vuba vuba mpita nzereza undi mutipe witwa David maze kuzimukubita duhita twurira moto twaragiye moto yambwiye ati guruka twaragurutse inkweto tuzigurishiza Kimironko hariya kwa nay'inzira inkweto za mayafosi congo igihumbi cya tanu bibiri naraziteza ntizabaga ari nizanye ngo ndahomba naranguye heza ahubwo nagira ngo mbone ubuzima ndazijyana abaseremanje bansomera iduwa iduwa bararisoma Imana nkumva ibintu biri kumfata ariko ntibinyica nkumva ibintu birimo biranigagura bararisoma ariko Imana yo mu ijuru iduwa ryabo se rirakora rirakora wangwana apfa ahubwo uretse ko njyewe nari naravuzweho n'Imana ibaza umuntu witwa byukora bagira noheri mwene kana magisteri n'abahezekiye icyangugu yarasengaga nje iyo yari yagize gute yaramfuseho ni naravukiye mu batambyi nigira ingegero niyo mpamvu nkubwira ngo rero abasilamu iduwa bararisoma ringeraho rimaze kungeraho riranitiza ariko sinapfa risubirayo kubera iki Imana ari mfiteho umugambi ko uyu munsi nzaba niciye kuri Gorogota TV mvuga imirimo y'Imana itangaje ndumva meze ntegeze ukuntu batashye bambaye ibirenge badatahase bagombaga guta bambaye ibirenge kuko nacyo gihe nararaga hanze nawe ifaranga umaze kuri kuramo wavuga ati njyewe uyu mwana we kuki Imana yari yamurenganyije na akarara hanze akarara nararaga mu matuwarete mu madushe ndibuka none nigeze ndara muri dushe kwa muramu wanjye asohora ikibase cy'amazi amenaho abizi arangije anakuramo aranyaraho ararangiza rwose anyaraho arambwira ati uzapfutikamiye naye mbwa ariko ubiyambonye nambaye Dior ahita avuga ati burya Imana igira amaboko nkamubwira ati va mu nzira Babiloni toka sitani va mu nzira nigendere nkahita nkomeza noneho ubundi ibintu bigahita bicamo neza ariko nicyo gituma umuntu ashaka kuva iwabo muri kavukiye nk'uko avuye icyangugu akaza kwigira ibyo bintu wari urimo njyewe urabona nabaye impfubyi nkiri muto nta papa na mama mama wanjye akimara gupfa rero yapfuye mfite imyaka 7 nari gato nzanywa na mushiki wanjye abeshya muramu wanjye ngo mama yaramundaze ngeze naha ku myaka 10 kunyishorera ishuri biba biranze byanze nari narazanye uruhara mushiki wanjye akajya nkorera ibijerekani bino bivamo buto nkabyetetana na Nyabugogo n'amaguru na Kimironko hohe hose nkakata uruhara rwaze umutwuracika mbona ibi bitazavamo abandi anuna akankubita umugabo akanyanga mfata inzira nyine njye y'imihanda bundi ndabaha duke nzababwira ubutaha n'ingaruka byose y'imihanda njye imihanda mba mayibobo nkajya nsicyaga ibira n'ibitoki mu kabuga ka batsinda nkakubitwa imitumba ku giti cy'inyoni nkasicyaga ibyuma umva ibintu biba biburusobe ariko ndashimira Imana ko yanguye aho hantu ahantu hambere bampfunze nanu twe twagiye kwiba inkoko bite Nyamirambo hari amameduha twagiye kwiba inkoko noneho umutipe inacyo cyatumye mvuga ni Imana nundokorera rya none ntago nzongera kwiba
cyangwa ngo njye gusyaga cyangwa ngo njye kwanura imyenda y'abandi gusyaga niki gusyaga ni kwa kundi umuntu aza nyine agasyaga ibirayi kwa kundi kire cyataka umuntu akaba aragifashe akaba aragucunze njye nari mfite tekanike nyinshi izo bita marigondi izo ubwenge tekanike z'ubwenge nizazi n'umuntu akwiba rwose kuganirije muri kuganira z'ubwenge nyine nizo umuntu akwiba kuganirije muri kuganira bisa cyangwa gutwaza umuntu yahaye yes ati zana nkutwaza hari umusaza natwaye amavuta nyabugogo ndamubwira ngo muzeza na ngugereze ku modoka ndamubwira ati gi imbere umusaza nawe agiye imbere nkaho ndi nyina cyangwa ndi se arashogosha ntangije mpita mukwepa nyine arabyo ati yibumi nta muntu nyibyo baramubwira ati ubwo niwa mutibe twa PFG niwe ukurangije men bari ni ukuvuga bari bakuzi we bari banzi kubera ko rega burayo yo kazi bukazi bari banzi ko ntaze kuki none se njewe ninjiraga mu rusengero ku muhima Selimani ni wabaga cyahayoboye hari bakavuga ati imvura yaguye imvura yaguye kandi ari kumanwa bagata bamenya ngo umwana w'umuraya ni ndinjiye yari sinye bakavuga ati dusenge buri wese afata igikapu cye undi afate ku ikofi kubera ko njye w'ikofi nayitwaranaga n'igipesu ikofi nayitwaranaga n'igipesu ngo mugabo ngabagabo ngo bararinda barenganya abagore ngo bat ikofi y'umugabo nayitwaranaga n'igipesu ako kanya noneho narigeze ku rwego ntwara radio irimo urayumva ku gutwe ugakubita cyane nkayijyana hari umukecuru nigeze neri rirenga irirenga urarize naramucunze yaravuye kugura ihene kugurisha ihene ahantu bita ngo niba ari za gaseke ndi kumwe n'ikindi gisambo bitaregeze mpita mutera irirenga ngende ingato ndunama mpita njya muri ya maguta yiwe amafaranga ndayazamura bari bafite umwe hari ibintu by'imyeko abakecuru bagiraga akarundamo igifaranga nyine kikaza akakigundiramo mpita mutera irirenga njya mu magutiya mfata urwembe ndakata maze gukata amafaranga mara yajyanye agiye mu ngutiya atakumva ngo atanyumva ingutiya z'abakecuru abizi bari ibintu bishwagare biri hiryiriye njyewe narunamye mpita njyamo aho yari ahagaze narasesiye ndunama mpita mutera irirenga ndayamanura niyo bitera irirenga ariko wabaga wamukurikiranye wamenye aho rero nizaniza yes njye nari mbaga mbizi ko ufite amafaranga nk'ubu ukuntu usamba amapasiteri wowe burabona uretse ko nakijijwe nabwo kuburaho icyo nkuryaho ntacyo nakuburaho ariko ubwo urumva ubwo buhamya nabayemo burakaze burakomeye ariko ndashimira imana ko ubu ngubu nyine iri kumwe nanjye kandi ibanye nanjye ako ngo burya ngo muri kariya kazi ngo buri muntu aba afite aho ararahiwe yes buri urabona nkuru n'urwembe bandiye dore nuru n'urundi bamfatiye mu ikanivu yabo nyine buri muntu afite inganje yiwe agomba kujyangikamo ubwo iyo hagusanze murarwana nyine arikore ati wewe umurezi kanyuka ibikene bica hakubaga rwose kuko arikore matera yawe yes niko bintu bimeze icyo gihuruka ugakora nka kure mu ntara ugataho yee niko babimeze kandi ubundi umwana w'imihanda habonye aryamaho ngaho nta bintu byo kuvuga ngo ndavano ngo naho igicumbi ngo uja nabona munsi yari gori hariya mu munsi y'umuhanda mpita niryamira kandi buriya mayibobo zinarisinzira neza kurusha abantu bibereye mu rugo warasinzira aravuga ati n'ubundi narapfuye uba wariyakiriye hari uvuga ati narapfuye n'ubundi nta mbeho yumva imbeho iragukubita nyine ukihangana hari isosi hari nyoko uba uri kuririra ubuse nkanjye nari kuba ndira muri icyo gihe ngo nzure mama nzure data ahubwo nari kuvuga ati nakunde ku isi nahageze mugani wa Majid Black none wagugiye kabuga wumva gunezere kwa kabuga wumva gunezere iyo bapfungaga numvaga nezerewe nishimye kubera ikintu naryaga imvungure bakananyigisha ariko navayo nyine nkavaho none ndi umuraya ni wadanje nkavaho narahomeho bati sheni na sheni idacika men ndatashe umenye rwose ati ndagukoma n'ubundi nsubireyo nuko diro zabaga zimeze ariko ubundi njyewe nageze ku rwego ninjinga abapolisi hariya mu gatsata ngo bamfunge turagufunga akadogo wakoze iki nabuze aho ndara sinzi bagirwa umunsi umwe bambwiye ngo ni mvuye cyangugu njyewe ubundi ukuntu naje mu ikamyo naje mu ikamyo barambwiye ati nje banyobora n'igitoki ku mutwe na mvirope irimo amashashi imvirope urabona ziriya mvirope za kera zabaga ziha igihanga cy'umuntu z'ubururu niyo naje ntwayemo imyenda barambwira ati nugera ahantu hari imodoka nyinshi uvemo ndayoba mviramo imuhanga ubwo narinze ngo ni Nyabugogo mbonye imodoka nyinshi mbwira shoferi ati nsigaho ngahita nsiga imuhanga ngeze imuhanga sasa ndaraborodire ndaye borodire igitoki barakinjyana abana biseta kandi wari utarabu wiseta utabizi wapi nari nyifite amavamuhira y'icyangugu nyine niyo nari nzamukanye njye nabaye no muri MTN igihe kinini gute se
urabona MTN nabyinaga ari indirimbo bitaga ngo wayi mama wa gipendo nazirango mukunzi nikiragi gitoka aribwo bwa mbere nyimwumva Rafiki none uzazindi zo yakubitagamo kavuga ati ubwa kabyinaga gute tunyuriremo muri icyo gihe kwici mukobwa ni bubu umukobwa ni bubu umukunzi nikiragi yakundanye nikiragi iyo mva ndavuga iyo mva ndavuga umukobwa ni bubu amenyo ni mirja yinanga arasa nk'igisabo ateye neza cyane uramwumva nkahaga ubundi nyine nkabunyuka byahatane MTN nonongeza inanga y'imboni baravuga ati umwana afite imana afite tara bahitambwira ati ninde mwana ushaka gutsindira indobo n'umupira mpita ntera gatoki mba ndazamutse nyimara kuzamuka ndawukaraga bahita bavuga ati uyu mwana ni wane bahita bajya kunoza noneho nkajya mba nakundaga abagore b'inzobe ntubu ndacyabakunda abadamu b'inzobe ni beza cyane bubahwe kubera ko noneho njyewe urumva icyo gihe nkavuga ati munzanire abana b'inzobe ubona bari bo dupyirana umuziki tugakubita nkayamamariza MTN ndabyibuka njya guhimba kendi n'umuhanzi uririmba indirimbo za gospel ariko njya guhimba indirimbo ya mbere nahimbiye indirimbo yo kwamamariza MTN nkajya mvuga indirimbo yitwa MTN ufite ibyiza bitatse u Rwanda ngo nza kuvuga nza kwamamaza nzagera kure hirya no hino nzazamuka iminga nzamanuka ibibaya n'ibirombe nzavuga gukomera kwawe MTN uri ku isonga ayandi makampani yose arashankisha hari kuwe nkubonamo nkuyumvamo nk'amaraso turi kumwe na MTN nk'atatu ku mubiri w'umuntu gi urumva none mitangura nakandi kitwa ngo abiyis indirimbo ngena nzikubitamo nzigwamo ibintu bigera ku rwego rushye abiyis ni abiyisi ukora ibyiza bakababara ayiwe mana we ji apigisi ibaranyobeye nibifuza hakuna teri intambwe nkora ibyiza bakajigimwa mora nibaza niki natumuye gituma abantu bamo rukondi kandi nanjye sinjyewe wiremye nanjye naje nisanga muri iyi si nuko byabaga bimeze indirimbo ndazikora ziragenda ziriyubaka noneho mpita ngera muri ziriya ndirimbo zo kugira ngo rubyiruko dukore ntangira kuririmba indirimbo yo kwamamaza ati rubyiruko dukore atangira ngo banyarwanda namwe banyarwanda kazi mukura amaboko mu mifuka dukore yeye go natwe rubyiruko duhaguruke bushya uwa ha rubyiruko rw'i Rwanda nimwe bw'inkiri inama ngo muve mu mihanda muve mu biraya twihesha agaciro twibuke yuko ari twebwe Rwanda rw'ejo ubwo izo zose wazirimbaga ukibera ku muhanda nibera ku mihanda noneho abanyamakuru bambanye babona ko mfite tara babonye mfite tarata mbwa ati uyu mwana nakundi reka tumujyane tumuzamure sasa ntangira noneho kuroringa urumujyo bundi narafataga nkarutekera neza nangeza nkagera ku buryo ndasaba umwami nkakora ati noneho ngahita numva amajwi arazamutse imiziki irazamutse ngatangira kumva rastama noneho navuga ati ni wane ukaba ugenda mu muhanda widunze ibyahatanye nkagera nidunze bundi reka nkubwire mushumba uzumva umuntu avuga ngo bundeba sinasamba nangwa bundeba sinakwiba ariko ibyo si by'Imana ikeneye kuyibwira Imana igukeneye ibyo kwiba bihari n'uburyo bwo kubutwara bugeze bute buhari kabiri Imana igukeneye mu cyumba kwa mukapatifari nyirirugo adahari abajanaga n'abagaragu badahari ubwo waje guhurira he na Teonzawe inzahuke nyine we yaje kusura abantu iwawa urumva bundi reka nkubwire njyewe niba ari ikintu natinyaga abasirikare ariko nkatinya abasirikare na polisi noneho nago natinyaga zino nyaragutabara kubera iki nge narahogaga ati abasirikare twabitaga abazungu mani abazungu waba uri kuroringa iki mujyi noneho wagikubise ijisho warikoze ryaje gatamuga ati mwana ji tiyo ndebera abo bazungu kuba hari mani ati naba hari ji noneho gatamuga ati reba na za babiloni ko zagiye papiro nurumva zari nyera nyina zina zisanzwe zibunza yo yaraza gukana yikomana n'ibirenze ariko ubu ngubu ndashimira Imana noneho nzahuke twaje gukubitana iwawa bamuzanye ngo abwirize nyine atanga ubuhamya abwirize abana atwigishe kuva mu bibi ariko nawe yari umuri gundi wa danje nyine ewa atubwira tukabona ko azi kororinga atari umuntu wa fake buriya niyo bajya bavuga ngo niyo ava mu gikomando cyo kikuva ukivamo ariko cyo ni kikuvamo nuko twahuye aramfasha
ajya dukora za anniversaire hirya no hino akajya dusura haratwigisha abapasteri ejo muri noneho bamwe aratubatiza tumaze kubatizwa bamwe tukajya tuvuga imana akatubwa ati ngwino duhereke tugende akanadutanga hingira abantu bajya babibona turi kumwe no nawe wabaye mu rugo kwanza Uya njewe nago nabaye kwanza ahubuca ahubwo najyaga kuryo nkitahira ngambwa ati pastor rero urabizi n'iki n'iki ndazo ngaburire numara kungabura n'ico mukere nare njewe natanyoneho natangiye nyimara kuva yo natangiye kugenda ndiba hantu mba sinakubwiye kuri umuntu yacumbikiye nkamwiba firigo na ntuza na frat je mwiba frat mwiba na firigo ndabimwiba noneho nanwaga inzoga bya danje nkabyina muri groupe yitwa ibisomeze ibisomeze ni ihene ya Riderman ariko nakunda ubundi njye nabyirutse nkunda indirimbo za Riderman muza kushakisha mvuye mu buri babuzima bwa kimayibobo nsimbutse gato ngeze hari mu bwa y'umutini bumaze kuryoha mitangwa kwa Riderman ngeze kwa Riderman nyine ngera mu bisumizi bora niwe nakundaga cyane niwe nyespiraga icyo gihe ndangije turakorana hari mu Kamenge dukorana mu bisumizi ba Jay Polly ba Pifura bariya na ba Bulldog twarabanye twadusangira mugo Abone se paste mugura yizi oya ntabwo nyizi rero abantu mwanavukiye mu kirokore cyane mwarahiriwe ubu njewe reka nkubwire paste nta kintu cyansubiza nyuma nakijijwe ne kubera iki nakijijwe neza noneho mugunago wayimenyewe kwa kuri paste ni kinini kitwa mugura kinwa noneho gahita kigata kikubwira ati iba sambana rwana kuri iki buri kimwe cyose ukagikora kubera mugo Hanyuma numvise ko aciye mu buzima butandukanye kandi butoroshye. Ndagira ngo abantu bame gukurikira Gorogota TV kwa uyu munsi ari channel ya gospel. Uyu munsi uri muntu. Uyu munsi rero nkuko nababwiye ntabwo nyigendera muri bya bintu babumvishije nuwo nibyo yihangane nyine kwari kugira ngo mbeho. None se mvumbeshe. Ariko ubu ngubu ndashimira Imana ko byibura Ubu ngubu no hari n'umuntu mushya nicare mu gishasha n'umwana Imana yizamukirije imugirira neza ubu ndi umuhanzi ndaririmba indirimbo z'Imana zishi benshi barazizi ndo muvuga butumwa ndo mu Kristo muri ADPR mbarirwa mu itorero rya ADPR ku mukenye muri paruwasi ya Gasave nuko bintu bimeze numvishwe n'umuhanzi ndi n'umuhanuzi w'Imana ubu abantu bagushaka ukabarebera cyane rwose nk'ubu ubusoye ko nakubwiye ko Imana ije kuguha imodoka kandi nyifite nguyifite none si reka nkubwire rero paste nta kintu utaza none si paste Imana ireba imodoka ntabwo Imana ireba imodoka ari ibyo ngibyo wavuga ati Imana iguhaye umugabo ntago izongera kugira ibindi bintu iguha nuko harumbwiye ngo wambwiye ngo impaye imodoka kandi nayo ije kuguha imodoka kandi none si paste nawe none se kuki ivuze ngo nguhaye inzu iguha amazu menshi ubwo impaye ya kabiri iguhaye ya kabiri nyine Ni harero tatahubwe zaza. Foside bone taya bini voneste vaki. Imana yitanze umuje yabwiye Aburahamu ngo iki? Yaramubwiye ngo atangiye kwiheba. Iramubwira ngo manuka mu gishanga hasi iramumanura. Imuje jiramwiye ngo ureba ni irariye. Aravuga ati urebye iki mbonye umusenyi. Amaze kureba umusenyi aravuga ati mbonye umusenyi. Aramubwira ngo uruzaru rwawe ruzangana nk'uyu musenyi wo kunyanja. Niyo mpamvu Imana ije guhindura amateka ku buzima bwa. Njye wabazimo ndabakubita ubu ngubu ibintu byaremeye. Ubundi njye wuzi ikintu nkorera paste. Nariye nahaze meze neza umuzimu ndamukubita agashwiragira. Iyo utari utahaze nabwo agenda. Oya hari umuzimu w'inzara niba zakubeke wicwa no kurya ugahaga. Ntabwo asenga. Dayimoni igisuzugo yicwa no kwambara diyoro. Haleluya. Entire benevo. None urabona ubunamba y'incumuni amavuta kujya muri ako kanya. Nta bintu bisaba ngo nikunkumure oya. Hanurira batwumva none. Ola binivo ne Stefa kireze ne kitayini manda do tayini. Shando ya binivo inigrere inimana. Ubu tuvuga nahantu hari abantu baduteza amatwi kandi bazaca mu gikari bazabikubwira. Hari umuntu w'umukobwa byari byaranze gushaka. Ariko ubu ngo bigiye gukunda kubera ko Imana iramuzinguye ubu tuvugana. Tosi de bone taya zene kita inimanda do tayini. Ataya binivo ne Stefa kire. Hari nundi noneho ufite ikibazo cyitwa kurwara imperitasiyo. Imana iragukijije none ahanga ni kiyeri mbwiye hari nundi ndimo ndabona Imana ikijije impsiko undi mukijije diabete undi la la zi de bonne taille ene ku de bonne chance undi ari muri divorce Imana irambye ngira bikemuye uwo nuriwe uyu munsi nicyo turimo kwereka abantu ngo tubereke ko Yesu aranta kuri umuntu araho uyu munsi amugeza no kuvuga ngo uyu munsi ni umuhanuzi w'Imana umuvuga butumwa umuhanzi byose kwa turirimbe akarimbo ko mu buhanzi
kwa Yesu kumubuhanzi kwa Yesu akari ko kose sakangi byaba byiza utubwiye akawe mwanya mutuka duciramo kwa ko twumvishe zende wakora gakera mwisi kandi umunsi ni ishusho yawe yo muri gospel ni ishusho yange muri yo muri gospel music yeah Sinza vai kaluvari niho nabone yagakiza Sinza vai gorogota niho nabuhoke Sinza vai kaluvari niho nabone yagakiza Sinza vai gologota i niho nabuhukiye kumusala bigorogota habambwa bagome babiri hagati yabo bagome habambwe umwami Yesu humura mwana wanje Ibyo uvuga byose ndabyumva kandi mbere yo kubimbwira mba namaze kubimenya kandi nuterwa ubwoba nibyo byose bikugose kuko ndo witeka imana yawe manuwe no kugutabara kuko ndo witeka imana yawe manuwe no kugutabara ushimwe mwami wanje Oh umenye rubuzima ukama kubzawe kubwubuntu bwawe arabisi byuhura nabyo byose nubwo bigukomere yarabisi nanjye yarandengeye cyagihe muri dobandi ndumugabo wo kubihamya Yesu Arabizi. Amen. Turimo tugera ku musozo, reka tubwire abantu ngo ntaho Yesu atakura umuntu nta naho atamugeza, mwumvisha ubuzima bwe bwa kera, mwumvisha nubwo uyu munsi mu mana, hari iki Imana yakoze mu buryo bukomeye n'umukozi w'Imana, ariko noneho reka tumusabe agire inama. Baba ndi yasize hariya muri dobandi, noneho ababwire ibyiza byo muri Yesu. Kugasima. Baba ndi nasize kugasima. Hano hagayitse haciriritse mu bungo bo harabongenda bakavuga ati sha wangu wari gengo none ndabona warabivuyemo ariko ndashimira Imana ko Imana yangiriye neza nayizabagirira neza iyantabaye nabi iteze ibiganze zabagirira neza zabatabara kandi reka ngire inama babantu babwire ngo nta kuri habaho Imana itakugeza na nahantu habi Imana itagukura bisaba kubyitwarira mukamo ukabigendamo neza iby'umugabo Yesu ikindi impamvu abantu bagiye bakomereka mushumba nuko bagiye bahura n'abantu batari bakwiye guhura nabo nkanje nahuye n'abazima babi ntari inkwiye guhura nabo ngira kuvukira mu muryango ugayitse uciriritse ibyo sinabigeze mu ruhara ahubwo kwari kugira ngo Imana izagire gute izambone uyu munsi nzaze kuri zikamera mpumuriza imitima y'abantu hanyuma dufite abantu muri iminsi basigaye bavuga ngo mbwira neza ngo shima madede ngo tankomeretsa ngo ngewe ngo naribabariye oya ni ukuvuga ngo umuntu wenda bikunda kuba ku bana b'abakobwa cyane cyane cyangwa n'abasore ngo wimbwira nabi ngo tankomeretsa mubwire nabi Yesu azamwomora nico camuzanye komora abantu bageze gute bababaye Yesu niwe nshuti magara abandi bose baratubeshya ubundi gutinda kw'ikigeragezo ku isoko siko kuramba kwacu Ikigeragezo kiratinda kikizunguza kandi kwihuta kw'ikigeragezo siko guhabwa ishema kwacu iyo bigeze ku mupaka ukuri niko gusaka kukicara ikigeragezo kigahaguruka ikinyoma kigahaguruka rero gutinda kw'ikinyoma ku buzima bwawe siko kuramba kwacu humura Imana izakugira neza izagutabara izagukora mu buzima bubahuhagayitse kandi uzabona kugira neza kw'Imana kuko imigisha y'Imana sinyanya ngo zirabura mushumba imigisha y'Imana sinyanya ngo zirabura ndashimira Imana igibasha gufata ibitari ikagira gute kabiremo ndasoreza muri iri jambo riboneka mu byakozwe n'intumwa ibice 20 n'umunani ku murongo waho wa gatandatu hari ijambo rivuga ngo barandi bategereza ko ari bupfe akindutse
cyangwa cenyutse cyangwa ari bumware cyangwa ari bubyimbirwe iyi ni ishire yari numye Pawulo ngo hashize umwanya munini haleluya ngo barahindura ngo baravuga ngo niki ngo ni Imana ibikoze ndagira ngo mbwirege imigambi yabo nizahama kandi nizanasohora fa kubigumamo neza ibindi ribikureba mwene mara zakurwanirira kuko ari umugabo w'abami kandi nukuri Imana iri kumwe nawe kandi zakugira neza mu izina rya Yesu amen Imana ibahumugisha babwire nimero zawe 0780529088 0780529088 ushaka ko mubufasha nimero yanjye niyo ushaka ko mubufasha cha ku numero ya mushumba ariyo yiyongiye mubonaho ngaho mutere comment muntu mire nzagaruka tuvuga imana noneho nuko uzaza tubaga imigambi y'abadayimoni dukubita hasi twita twizamuke reka tubwire abakiri kugasima no muri dobandi ngo ni muve yo kwa Yesu agira neza dushimire inzahuketewo wakoze umurimo munini ukomeye wo kugira ngo umusore nk'uyu nguyu abavuga Yesu abo bantu yari yarazonza biba bagirira nabi akaba yarabiretse akaza muri Yesu aho hari nawe umugisha w'Imana no mubeho ni Gorogota TV rero turabasaba sabone comment and share ni inkunga ibikomeye cyane gyukandaho ku mutuku kunzogera ijwi ryawe rihita ringeraho nkavuga ngo umugisha ubane nawe nkuko rero dutangira dusenga tunasoza dusenga Imana y'amahoro data wa twese murengeza umutabazi gira neza ntose bazumva iki kiganiro bazagira aho bakurwa bagire naho bagezwa kandi amahema y'Imana gumye abarengere mu izina rya Yesu uburinzi bwa data we kuwa kure n'uwabugufiya mu izina rya Kristo amen shalom.